dufite amakuru yuko muri BMC ubutakibarizwa muri BMC kandi nk'umuntu wari ushinzwe imari hakavuga ko hari imari yaba itaragenze nkuko byari bikwiye ati yarabuze none rusaku arashiftinza giye ku yindi station bimeze ko muri BMC ni rusaku ni muntu ki muri BMC abafondateur bayiremye ibaho ahigeze rusaku ari mu kuboko kwiwe yari umuntu ukina amakomedi rusaku muri muri BMC no mubitsi rusaku muri BMC no mujanama kubavuga ko hari ibikoresho ushobora kubara ko muri BMC ukajana kuri iyo nagiye si cyano yanje nagiye muri cyano yabandi ka nagiye muri cyano yabandi beya jewe ndarakaye bamuhagarika igiki beya ataracika amaboko ho beya mu mureka vuze sentarabizi Yes, shuti bavandimwe ba Sultan Online TV muherere mu BEA gabigari hirya no hino twonge kuba hikaze muri bino biganire bisha twonge kubazanira kuri mic ni njewe kega 001 cyangwa 001 twambutse hakurya nonge kubashimira mwebwe mwese mufite impamvu nziza zituma mudukurikirana muri ahatandukanye ku mugabane wa Afrika Amerika ndetse no hirya no hino rwose turabashimira ko mukomeje kudukurikirana by the way nonge kubaha yambu mwebwe mwese mwumva no rurimi habari mu gice cy'amasisi Burundi Rwanda ndetse no muri bene nyirakivuruga bose aho baherereye twonge kubaha ikaze nanone ni kega 001 mbafitiye umutumirwa wa undi mwabonye ku ma video atandukanye wa undi mwabonye kuri screen zitandukanye abari TV cyangwa se phones rero namubazane kugira ngo dusangire ikiganiro nka bene nyirakivuruga twese tukaba dusangiye uguri tukaba ndetse tunasangiye byose nuko rero ntizimbye mu magambo mfite umuvandimwe hano muraho neza brother yego turaho yego neza nangwe namahoro hari umuntu ushobora kuba afunguye ryamera akavuga turi ya mujyama muzihera ariko mwibutse we uriwe neza kugira ngo tuze kumanukana turi kumwe nawe ni muvandimwe Christian Rusaku Rusaku ni muvandimwe Christian Rusaku Christian Rusaku ni umuntu ki no umuntu wakunze kuboneka cyane cyane ku ma video akina amakomedi uwo niwe dufite kuri none ahangaha rero tuguhaye ikaze bakuzi nk'umunyarwenya ukina amafilime asetsa kandi ariko cyane akabasha arimo ururimi rwacu ariko rwiganjemo kandi ukakina uri umusaza niyo mpamvu bariya bose barimo bakwibuka bavuga ati turamuzi kuri BMC cyangwa se tumuzi ku ma TV zatandukanye ku macano atandukanye niyo mpamvu n'ubu ngubu tumwishimiye ko tumubona yes twibaze ko muri amahoro turamahoro kabisa muramahoro aha uramuturiye muntu kwanza nk'uwaktinga ku buryo akumenya neza wari we ni rusaku muri kumwe yego noneho uyu mwanya turahangaha mudutege yombi tubabwira ico dusha uyu mugabo ashaka ko ko abagezaho uyu munsi naje ngomba muri kiri gusa turashaka ngo tuve imuze n'imuzingo tuvuge ibintu uko byakabaye ngo tubyo tubisokoze uko byogoshe ariko bimeze ni rusaku bazi nka founder cyangwa se nk'umuntu wamenyekanye ku ma video ya mbere ya BMC uyu munsi dufite ikiganiro kivuga ngo rusaku tuzi nka nyiri BMC tuzi nka BMC tuzi nka byose kuri BMC why tutakimona kuri BMC hari amakuru avuga ko washiftinze yuko wavuye kuri BMC ufite ahandi hantu uri noneho turashaka ngo tuba muri kintu cyose za Sultan ndetse n'abari ya bose tubwire rusaku muri BMC ni rusaku ni muntu ki muri BMC arimo abafondateri bayiremye ibaho ahigeze rusaku ari mu kuboko kwiwe rusaku muri BMC yari umuntu ukina amakomedi rusaku muri BMC no mubitsi rusaku muri BMC no mujanama ko numva warufite byose abandi bari bahagaze sinari mfite zose nani mfite ibyo nyine mvuze kuko muri BMC harimo ibintu byinshi tukaba dufite muri BMC tukaba dufite amashami atandukanye harimo itangazamakuru harimo komedi harimo filime harimo kuzamura impano
z'abantu z'abana batangiye kuzamuka mu nzira zitandukanye abaririmbyi iki noneho jewe navuye ku kantu kamwe gusa kugaragara ku mashusho ariko mu bindi byose ndagaragara muri BMC urakora ndakora kabisa none se ko BMC byo ariko za byose ya televiziyo televiziyo igizwe n'amashusho ni video ni bigaragara ko batakicumva kuri radio ya BMC tukaba tukicumva kuri televiziyo ya BMC ushaka kumbwira ko wasigaranye ubujanama n'ubutekinisi ukabumubitsa ariko utakigaragara ku mashusho ubutekinisi ndiyo n'ububitsi ndiyo na nibindi bikogwa nyine bitandukanye muri BMC ndahari rusa ko dufite amakuru urabona niyo mpamvu twavuze ngo reka tumurikire bene rubanda aho bari hose dufite amakuru yuko muri BMC ubuta kibarizwa muri BMC kandi nk'umuntu wari ushinzwe imari hakavuga ko hari imari yabitaragenze nkuko byari bikwiye ati yarabuze none rusaku arashiftinze agiye ku yindi station bimeze bite kerere two kuzana ngo utumare by the reason abantu batekereza gutandukanye kandi ntawabuza umuntu ngo ntawabuza umuntu ko ashaka gutekereza ko umuntu ashaka gutekereza aragutekereza kandi umuntu yumva bikurikiranye nuko ashaka kumva uko mvuga ukuri nuko muri BMC mu bintu bijanyanye no gukina comedy cyangwa gukina filme simpari ariko kandi mu gihe hazoba hariho proje yo gukina ngakenerwa kugira ngo nkine director kumva yuko ari ngombwa yuko hariho aho nokina nagenda ngakina n'umutima mwiza cyane nogenda ngakina ariko kandi muri BMC ndiyo ndiyo vraiment bavuga ko we na BMC mudacana uwakaho wabasubiza iki n'ejo yari ari waje kuhaba yaba yaraje kwishuza oya yaraje kubiganira twari hari ibiganiro twari dufite bijanyiranye n'akazi kugira ngo duteze umurimo dufite icyo no kubwira ubu nyine dufite filime tutarashira hanze iriya twagize y'aba diaspora iriya nije waba ushaka financement yo kugira ngo ije hanze kandi nta nawundi utegereje kuza nubona igihe hanze n'imbaraga zaje zoba nakoresheje kugira ngo izabe yagiye kandi zaba nakoze n'akazi kanjye hanyuma ku muntu ushobora kumva ati bavuze ngo ntabwo uzongera kugaragara ku mashusho no kubera izihe mpamvu yaba ari igihano urimo cyangwa wahisemo kutagurisha ishusho yawe kuri BMC jewe muri BMC urabona twari dufite abaterankunga babiri batandukanye hari umuterankunga wafashaga media iriya bintu bijyanye na radiyo hakaba n'undi wari ushinzwe filime noneho wa filime yarahagaze ahagaze biba ngombwa yuko aja gusinya kontra ahandi hantu niyo mpamvu yatumye muri BMC kubera contract y'ifilime ya filime ayaye uvuga ngo niwe wayo jewe muri kontra ya filime nakoraga muri buriya buryo nahembwaga na n'uwo muterankunga ariko mu bindi bintu bijanyiranye n'ubutekinisi dutekereza hamwe twese dutekereza hamwe ngo rero mwamufashe impamvu yo kuvuga ati ntago njewe nka rusaku nzangira kugaragara ishusho yari ntimuzongera kuyibona kuri BMC oya ni inama yabayeho muri BMC yuko tutoguma gukoresha umuntu uri nkanje ngo ngume nkore sa naho mpankorera ubusa ariho hari ahantu baba banshaka iza gukora kugira ngo mpembwe noneho sigarira ngiye muri technique ariko kandi mu bintu bijanyanye no gukina bisa n'ibihagaze ariko kandi nidusa kandi kugira ngo tugarure iriya proje tuzayigarura n'ingaruka nzagarukamo kubavuga ko hari ibikoresho ushobora kuba warakuye muri BMC ukajana kuri indi cyangwa uriho kuri ngo wayivuga dukubesha dukubesha kabisa kuko iyo nagiye si cyano yanje nagiye muri cyano y'abandi nagiye muri cyano y'abandi ni kontra nasinye ariko iyi ngiyi ya BMC ni yanje ni rwanje hari abantu bavuga ngo waba waravuye muri BMC kubera ko yari banyamurenge movies and culture nyumiza guhinduka best media tujye mbona rero ko atari ngombwa mpitamo gushingura mutwara ayibo we basubiriza kuko rero bari kumbaza nkavuga ngo nzakuza aba bantu yewe nimba muhari mureke mbabwize ukuri bambwire muri BMC mu by'ukuri ibihinduka byose bigomba guhinduka ngomba kuba mbifitemo uruhare kugira ngo
ibyo duhindura tubihindura twese turi kumwe nibigira ngo twongere tuzongera bikurikiranye nuko twabitekereje turi hamwe twese ntabwo umuntu yovuzuka mu gitondo ngo avuge ngo arahindura ikintu runaka tutabigiye mu inama niyo mpamvu ibyo ngivyo namakuru namagambo ni munwa n'abantu n'abantu bashaka kugira ngo ba I'm going to go to the same room. Mu bintu bijanye no kurenganya ndagira ngo nabandi bantu bayikoze bayikoze bikurikiranye nuko habayeho kurenganywa kw'abanyamurenge noneho nako tubikora bijanye no kurenganya hari abantu kurasa umuntu usuka umugirira kumurasa siko kumugirira nabi cyane hari nabandi bashobora kukugirira nabi kuruta kuraswa tuvuge kumufano nimba kwa umwana nasigaranye umufakazi namara nkamufata nabi ese simba mpamuhohotera rero tuyita muri ubwo buryo kugira ngo turebe ukuntu tworenganura bari abantu bashaka kugira ngo babagirire nabi noneho tubikora muri ubwo buryo tuyita n'iryo zina nayo mpamvu twatubinyuza muri iyo nzira no muri iyo zina kugira ngo noneho turenganure abantu abana abafakazi babarengana turenganura impfuzi zazirengana n'undi muntu wese wawurengana bikurikiranye nuko yaremwe cyangwa nuko tubona yuko yarenganye ni muri ubwo buryo ubu rero kuri Save Mulenga Films muri ko mukora urimo nande muri yo brand nshasha wasinye mu contract nabahe bakinyi twarutumenyereye kuri zino social media muri mu mukina turi babiri hariho jewe na nyiramirimbo uri abita ngo ni nyirakinchasa uri ya ukinana na kanyamukwengo kandi gasaka kandi tugakinana nibo iwe twaruturi kumwe muri BMC rero biwa ngombwa yuko dusaka kandi kujana naho tugiye kuri yo projet ubwo mwaraguzwe mwembe Nasinya contract. Twasinya contract. Ubuza ngo nukugugwa. Mbagiye gakumera nka kinyanya, kintu, kigitunguru. Kayomena. Nuko. Noneho niwe twajanye abandi dukinisha tubakinisha bikurikiranye. Abo babiri niwe bakoze contract. Basinya kontra. No. Nimwe mu the main actors. Hanyuma muri Save Mulenga Films murimo mu nibiki mudufitiye twabwira abantu bagakurikira naho rusako kuri none. Tuhafite ibintu bitatu. Ikintu cya mbere dufite amafilme ni filme ya maseri. Aho tugasaka kandi tukagira na film na comedy. Tugasaka kandi tukahagirira n'imyidagaduro. Imyidagaduro mu buryo mo dohafite ikintu kijanyiranye kwidagadura ubwo niki mufite nikinyamakuru asa tabwo ari kinyamakuru turicara ahantu hasi tukabazanya amagambo yakoreshwa giri ya ruguru iwacu nkubaje ngo nkatsafunwa ndo ushobora kuyimenya nk'umwana utazi imbehe ntashobora kuyimenya inkoki isobeko ibintu nk'ibyo ngibyo tukaganira tuntu n'utundi imigani mibene utwo ngutwo kugira ngo turuhure imitwe y'abantu benshi ubu ngubu hari izo mumaze gushyira hanze ayi wowe agashenga zirahari ziriho nyinshi ubu nyine ugende ihari ubu nyine iyo twaraye dushizeho nijanyiranye n'umwana ni umupfakazi ufite umwana wewe w'imfubyi wasizwe n'umubyeyi wiwe w'umuga wasizwe na se ariko kandi ise wabo basigaranye akamutoteza ibyo nibyo iyo niyo na comedy hanyuma ku muntu ushobora kuvuga ati rusako ndashaka kumugura muri brand yawe ahantu wasinye contract ufite amasezerano yuko utakongera gusinya handi twabyumvikana twabyumvikana twakwicara hasi tukatekereza tukareba icogorana kuko
gukorera habiri urumva nyine hari ibintu bimwe bizogorana numva yuko bigoranye nareka ariko kandi numva yuko bitangoye hari gihe nakora kuko aho nasinye kontra ntabwo banziritse cyane yego ni iyihe film utakina kandi sponsor ayishaka sponsor ni iyihe film yakuye afikina sinakina prono pornography sinayikina habe nubwo wompereza amapilote jana sinayikina ariko izindi zose nazikina ari yo kwiba yo kwica wabikora no you can ari ugukina na ari kuvuga ngo nisha umuntu nabikina cyane kuko si nyanyine nyanyine ntabwo ari nyanyine ntabwo ari nyako ejo muri twakubonye kuri kanyamukwengo film kuri kanyamukwengo comedy waba ari contract wafite cyangwa aya yitadukubiteraniramo azabigiye kimwe azakumfasha naje kagira ikindi azakumufasha nigiye gusa cyo gukubiteraniramo no gusabana gusa ubone rusaku rero nshuti bavandimwe mudukurikirana afite filme kuri Save Mulenge Films zirimo yitwa ngo nakarengane nakarengane kumufakazi seri nurukurikirane rw'amafilme mu by'ukuri nziza kandi muramuze nk'umuvandimwe ukina neza gakina ari umusaza hamwe n'abandi bose razaro kumuhanyi bose mu by'ukuri n'abagabo barimo batwigisha ibintu bitandukanye ari mvuga kinyamurenge ari nyifato ya kinyamurenge buriya ngo ubwo kwibusha gushira buto muco ugatana ururimi abo bafashe ya mbere kugira ngo batugarurire izo ndangagaciro zingana nk'uko rusako urumuntu uri nyenyeri rekanaye ko kwitarira zina ryo byo mu kizungu wite ko ari nyenyeri uri muri kirarubanda uri muri muri kirarubanda kuri none ku bintu by'umuco ariko none uracara umuntu muto ku makuru yanyuze ku binyamakuru bitandukanye byo ku isi muri kino cumweru ni hehe hari perezida baherutse gukubita kudeta perezida aherutse gukubita kudeta hari n'uwo bigeze gukubita kudeta arahari muri no minsi haruwo baherutse gukubita kudeta oh ninde haje ndabajije nk'umuntu muto ukurikirana actualite hafi hayi nari nasuhuye ntago bari hafi ahangaha hanyuma reka nkubaze ni mu gihugu ni no hijya gutya simpame ya tunotuga ariko arahari ni muri Afrika ni muri Guinea Conakry ayaye ni muri Guinea aya si muri Guinea aho niho mama de dumbuya yakoze umurimo reka tuhave hanyuma reka simpamzi uko reka dusimbuke rusako Canada ni muhe mugabane sa muri Amerika muri Amerika hanyuma US na Canada bitandukaniye US na Canada ko kuvuga ngo isizuru n'umutwe ngo bitandukaniye biri ku mutwe byose zose biri ku mutwe bisobanura ngo Canada gana na Amerika byose ni bimwe ni bimwe zose ni Canada na Amerika ni bimwe eh none se Canada na US US ni giki okay United States of America zose si biba hamwe Canada sa ina yirindane Sikono no. Nimpinge na wombaza ngo sukuguru ngo kuri ku mubiri. Sawa. Hanyuma reka tugaruke. Rusa iharare ni hehe? Iharare. Cyangwa irerege. Iharare ni capital ya ku kigo. Wewe irerege ni? Irerege ntago haba kuri mapa. Ah iba. Iharare. Fasha, fasha neza tego. Iharare. Ngaho naho. Iharare. Basire ka tugenda gutyo. Perezida wa Zanzibar ni nde? Ni Magufuli. Basa ubanza uri kuntenguha. Ikwanza ni hagane mu kwe gihugu. Mana umbaze perezida w'ikimina cacu naho perezida w'abatuza bafite yesi no. Ejo ni bikamba. Ntago hanyuma ninde mu role model uzugenderaho nk'umukomedian hano muri Afrika. Umumodo umuntu wigiraho byibuze ni umugore wanje ni umugore wawe uzawambika abana iza mureba ukuntu ayambika abana kamurebera ugahita ubona karabikora neza karabikora neza akaba ari wendebera franchise inawe wanchanze nta no kuvuga ngo bari ku monde n'abandi ba comedian reka aboni bandi yese ibo bazabandebera nje wendebera gakuwo turi ko abagiye gutereta niki wishingikirije wo ushaka kuri amugore nuko ari mwiza ahundi wari basa bari uhari se oya ta foto ko pagira ariko hari amakuru yasohotse muri kino cumweru uzi witwa Dr. Bea Dr. Bea uyu uzi turanga nza mwumva avuga ngo bamuhagarike ayo makuru wari yinjiza bamuhagarike iki njewe ndaraka nje ndarakaye bamuhagarike iki nagenda gure sente yagumeye icurangire hamaze none turebe azaba abatsuri
ariko niba yarakoze amakosa bamutenga beya bo kwicarana nawe barangiza bakatunganya utuntu n'utundi ibahagarika ntagomba gucuranga senti kuko ni igikoresho cy'Imana jewe nuko ntakanisa mfite ntakanisa mfite ngo mpagarariye nogenda no muhamagara akaza agacuranga gucuranga se nakuzo ni subwira ngo twumve umuziki ukunda umeze neza nako tumerebe neza yararenganye abandi ngo birakwiye bo abavuga ngo yararenganye bazi impamvu babituvuga abavuga ngo agomba gutengwa bazi impamvu ariko jewe simbizi cyane ngo mbivugeho cyane icyo yazize ataracika amaboko aho beya mureka avuze senta arabise bamureka avuze senta hari n'abantu bagomba gutengwa uryo utabiza bamutengere mu cimbo cya beya barebe utabiza mutengere ariwe batenge mu cimbo cya beya kugira ngo imigambi dufitiye abafana bacu nuko dufite filme nziza cyane dufite nindi gahunda yo kuzagenda kuzakina filme mucaro neza neza textuellement kiwacu tubibutse ukuntu inzuzi wacu zari zimeze zimwe za msonge agasongero tubarebe kwinka bakamaga insobeko ibikingizo bene utwo tuntu n'utundi tugenda tubereka ibyo ni ibintu dufite dufite kuzabagezaho ikindi kandi nuko tuzatumaza tukabazanira ibintu bishabisha tumuzaturambirwa ndababwiye gusa muze mukore subscribe no kwagicaga nawe muzamukorerega subscribe kugira ngo muzamugumiza mu mubone gukurikirana ibikubera hehe by the way ni byiza ko umuntu aba update mu bintu bitandukanye yaba ari ibintu bishabije mu gikure tukabikurikirana kuko nimwe mwamwabakiniye mwamwakinye mukita kure kugira ngo babibone babibone yaguma ko inshuti bavandimwe badukurikiranaga turabashimiye ni rusaku twari dufite kuri mike za Sultan Online TV njewe nitwa Kega turagushimiye rusaku ko watwitabye hanyuma mukurikane ibihangano bye cyangwa se amafilimi y'ahantu hari hanyuma dukomeze turusheho kumurikira rubanda ese nta kuntu wobwira abantu batenze nta kuntu wobwira abantu batenze be abaze bantenge bareke be idekarare none bazari yeme ni muntenge mureke be muze muntenge ariko be aguma acurange harico bitwaye ntacho bitwaye niba mureke rwose rusaku turi kumwe sawa sawa na ubuta yego yego